Bagusigira simukadi sawa. Simukadi ntose se ushaka ko nguha umuti? Niba udashaka ko nkuvura, genda nanjye Oya, nigendere. Wowe irukanka uzane kariya kababi, ihuta ahubwo ubanguke. Musaza na nyoko wagicucuraho nino phone. We, ariko umusaza ngana kuriya ntabwo yaba ari kuntubura. Ubuse yaba nshaka iki ko nta mafaranga ngira? Kibimbayeho ko arandangije we. Gusa ibi ni ibiki ansigiye? I want still, but I'm not broken. Twiyorosha ariko ndagerageza nta kindi mfite. Bro, meze bite se man? Fresh kapu. Ah, meze neza. Fresh man. Hey man, ndi kumva ibintu se ngo byarasaze kari. Ngo bisigaye ngo muri no Kigali basigaye baturira bwa saa. Warasaze. Eh, wallahi. Ese birashoboka? Eh, birakunda mwana. Ejo bundi bari bakanguze wallahi. Vuga ati noneho Kigali yarasaze kabisa. Wowe niwe muntu bwa mbere na mbere nyine numvise ngo batuburiye, kuko njye mutubuza akingera imbere utamubona bakavuga ati tukaba warasaze. Ah man, ibyo ntabwo uzi kari. Noneho wowe nushaka ujye wirinda man. Se urasekeje Kuko kabisa. ino Kigali isigaye yarahindutse kabisa. Niwe muntu wa mbere numvise gutya, ntabwo byaba uzanabaza. Man, ntaribi kabisa, kangureke ntaribi gusa nyine wicunge tu. Sibyo? Warahuye n'igihombo man. Ntaribi man. Nabonye abarya nabi bakiyita abanyabwenge. Somebody some shit but call it smart, ariko njye I fight with laughter igira ururwenya. Meze sha? Meze neza. Cyane. Ariko sha wari Iwacu warabuze. nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Njye ndahari kabisa, umva. Kacanga kera ayo mabyi tuvugane. Pasikari. Yego ko. Buriya rero ari bwirungu. Ndiro. Turashize none. Meze ute se ubwo? Ari ikimacinya cyariya cyitwa Muyizi, ushobora no kuwukira hari umubigiki. Ha. Aho ngaho ikindi. Amuwex. Komeza. Kucereka ko cyakigisha inkuba cyitiranya n'ishati. Yagukoze iki se kandi none? Ibyo naho bikureba. Reka rero dupange tuvuge, ntabwo turi gutuburira. Mu bijyanye n'iki? Umuntu wese satani, reka mbwire satani. Ako nigize umutubuzi, noneho uno munsi ndaryayo. Reka mbwire nuze we, reka mbwire. Ko ndabura umuntu ndi bwemezera, ariko nanjye nariraye we. Njye ndakubwiye ngo Iminsi y'umujura satani. ni 40, hari igihe bazanera. Ariko reka niko zaraye epfo imihanda n'akaburufukesi kanjye, ndebe ko mbona icyana nayayura batumye guhaha cyangwa ikigabo kivuye kuyabika. Niyo gahunda kabisa. Even if life is hard, I'll keep my hands clean. I'm wax, ndasetse simumarira, 'cause that's how I win through my pain and my dream. I'm wax, yeah. Bimeze bite? Uri wina rero, njye ndi umuganga. Hari umugabo navuriye umwana nyine, umwana wari ufite ikibazo, urumva? Yampaye inka. Ariko yambwiye ko Data, atuye muri iyi turashize none. karitsiye, na nimero ye ndi kumuhamagara nkumva ntiri gucamo. Umugabo bita Korode, ndamwibutse. Wandangiriwe. Kakubayeho. Ni gutya uciye hano. Ukahita utambika ukatumanuka nyine. Okay, urakoze kundangira, gusa nyine ntabwo Tureke ndagenda. ikiganiro. Abakurambere banjye nabo barambwira ngo urumva ngo hari igikecuru cyafashe igikeri, urumva, gitwara umusatsi wawe, kiragenda kiwutamika cya gikeri, kikijugunya mu mazi. Uko bukeye n'uko bwije, icyo gikeri uko kibyimba cyaguka cyaguka, niko amaguru yawe abyimba. Rero urumva. Niba ufite amafaranga, reka nkurangire umuti. Ko ntayo mfite? Ko ntayo mfite? Ntayo ufite, ko ugiye gupfa nabi. Icyo gikecuru cyakoze ibishoboka byose, kijya kigenda iwanyu, sinzi niba waba ukizi. Cyafashe umusatsi wawe mu gisokozo, kiragenda kiwushyira mu kanwa k'igikeri, kijugunya mu mazi. Icyo cy'inzobe? Byashoboka, ariko ni igikecuru, ngewe niko bari Kiza kumbwira. Kandi koko. None rero kugira ngo ukire, ujye ureka guhora ubyimba amaguru cyangwa uzaturike. Zana amafaranga nkuvure. Uri kubyizera neza? Ngo ntabwo uri kubyizera? Hafi pe. None se iyo ubyutse ntabwo amaguru akurya? Ajya kurya tayari byarabaye. Icyo gikeri uko kibyuka kibyimba, reka amaguru yawe abyimba, ariko ntabwo Ibiremwa wabyizera. by'Imana yashyizeho. Gusa nyine wowe kugira ngo Imbaraga. ubyizere, wowe ni ahantu wankurira akababi k'umubirizi cyangwa k'umuravumba ngo nkwereke ngewe. Kiriya hariya hirya se? Nkwereke, kanshi turire nkwereke. Uriya musaza mwizere we, ariko umusaza ungana kuriya ntabwo yaba ari kuntubura. Gusa yaba nshaka iki, ko nta mafaranga ngira? Amushyire ndebe ibyo ari byo, kuko n'ubundi bijya biki. Amafaranga iki cyana cyiza ubwenge ni ibya kavukire. Urenge ntabimuza. Kuko uciye byinshi se, kamwe kaba gahagije, wowe nkakwereka umuti. Shiramo sha nkwereke sha. Rangije, habuze gato. Ndaje nkwereke mwana, wowe urabyizera, wanze kubyizera. None ntaho ngiye. Wabonye, dore ya macanshwe yawe abaye amaraso, ikikubwira ko bakurangije. Uziko bikaze. Ntabwo njye ndoga, njye ndavura wa mwana we. Se ubikoze ute? Cyarakurangije kiriya gikecuru, nibyo nakubwiraga. Rero urabona ko cyakurangije, tugende nguhe umuti. Amaguru arahita abyimbuka. Ase ikibazo, ndaguha umuti, ka kantu waciriyeho gafite ibimenyetso utakazanye hajya tugashyize, jya kukazana ubanguke nguhe umuti. Itonde, none se uragenda ubwo nizeye gute kuri bugaruke? Nta kintu ufite uri bunsi ugiye kujyana, nizeye ko uragaruka ko ari wowe ngiye kuba. Nta kintu na kimwe ufite. Komeza, big boss. Phone ntumva se we? Zana nkagufasha unyaruke, uzane ya boro uze njye kukuvura. Bagusigira simukadi se ahubwo? Simuka nose ushaka ko nguha umuti? Niba udashaka ko nkuvura, Ntuze we. wowe irukanka uzane kariya kababi Satani. banguke. Ni hano uransanga se, ko nshaka kukuvura ko wandangiye? Wowe genda uzane kariya kababi. Kamwizere ugura umusaza. Ihute ahubwo ubanguke, umusaza na nyoko wagicucuraho nino phone. Ni kabi. Gicucu gusa ko sifotora neza, iyi nayitsindiye sha. Abandi baraseka, but deep inside Ariyo se n'urubanza? Yampaye nka data, turashize none. Si ibyo tubabwira. Ndangije we. Inzoga kubera Izi ni icyo nsigiye. Kandi bari barabimbwiye we, ese namenye ko bahanuguriye we, baramusetse mwana we. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia. Ihute basi, nawe ko nta mafaranga. Ejo hazaza hanjye. Bite se bro? Meze neza se? Man, sinakubwiye. Wewe sindi. Ahubwo man, cyari ahubwo ndimbwire neza wala. Ubu none se byagenze gute? Tubuze bana yanjye, utugambo kagira. Kakubaye. Karakusoje neza neza, ibiragiye wala. Abaturanga byakora ikibazo cya bitanu. Ese ubwo turabikemura gute se niga? Njye narakubwiye, Yesu ubwa mbere byari bimbayeho, urumva barankomye wala indembe. Bizongera no kugira. Maze ni uko umuntu ababwira rero mukumva nkaho muba murimo n'abagira inama mukanga. Nibwo byahise biba cyaze karambaje kariya gasaza. Yala. Kagukujeho wala. Si ubu noneho merewe ntabwo uhamagara avuga ko yahitaye. Ibintu byagenda kuko nawe ukiriye na kiduka nkiriye na phone man, ahubwo kamucike kuko nawe ushobora no guserera. Ntareba Imana, ubwo genda genda ubeshe maybe ntareba. Kurebye ndamubeshya nabi. Uzaba umeze nabi. Agasaza kitwa Hamuwe gisi kinjiza agatubutse kakoze ku mabyusi y'inkuba katazi ko kazaturika, katujye kukiba sha. Mwebwe ko muri kungota mwanshaka iki? Mumpereze ingofero yanjye. Ese mwamaye ingofero yanjye? Mwamaye ingofero yanjye? Ibika buretse. None se phone yanjye urayishaka iki? Nta kibazo, ndagusubiza. Ngaho ifotora agafoto kamwe unsubize. Ese ko ubwo uri foto riri mu mufuka, man, mpereza. Kuri kunkubita, man, mpereza na Ndakora agatenge kanyu. Agatenge ka mama wawe nawe. Ese kuri kunkuramo imyenda? Ase man, Panamo. man. Panamo. Ndagutamo inshyi nk'100. Akiki, man. Muramfatira. Uri kumva nakudu? Ari kumva yakiki. Akira kubi. Urabyimbye mbese. Man. Uri kumva. Man, ngaho nese ukunyambura ubusa bikungu. Bijyanye kandi inzara iri gutemama. Imana izabahana mwangegerana.